ubundi numvise ko duhura muri Youth Connect bagaburiye abari bahari umubare munini wabo wararwaye mwarabyumvise cyane ibyo bibaho bite ibyo bibaho bite minisita wa yuthi bibaho bite mu Rwanda rwacu dushaka gukora ibintu bizima binoze abantu bagaburirwa ibintu bibarwaza gute murakoze nyakubahwa perezida wa repubulika twarabimenye yuko urubyiruko rwinshi rwarwaye twabikurikiranye ni amakosa ubundi ntibyari bikwiye kuva bategurwa bijyanwa guhabwa urubyiruko hakabaye hari procedure dukurikiza ireba yuko nta uhabwa ibiryo bifite ikibazo kandi wowe uri n'umuganga yes ariko ntabwo ari wowe wabibahaye ntabwo ari wowe mvuga ariko ndavuga ko bidakwiriye kuba mu bintu mu burere mu myifatire mu mikorere abantu bakwiye kugera aho biba umuco wo gukora ikintu kikanoga ku buryo bita n'ibindi ni abo bantu babikoze kuko ntabwo ari bo bwa mbere ndashaka ko bakurikiranwa byo bagomba guhanwa bagaburiye abantu ibintu nk'ibyo ubu no mu mahoteli bambwiye ko ihoteli ariyo yabagaburiraga ababikora bose aho babikorera hose bazajya bagira ibibazo niba gukora ibintu bitanoze bishobora kurwaza abantu bibaye kenshi ntabwo musa n'ababyihanganira mwebwe ntabwo njye numva impamvu